Mayira Kamasa gushimuta abakobwa gucukura amabuye y'agaciro kurenga igihugu udafite ibyangombwa. Ikibazo mufite ni kimwewe mwe murirwa mungendaho mwebwe bine mbere ya Serine hano muri toilette wari uzi neza ko no muri toilette nta muntu ujya winjiramo gutya kabisunda n'uwo uri kumumanje natwe ahubwo mbwira karibu ariko se ubundi kuki umuntu yibagira urukwavu mugahururana iminzani uko ufite mugore mwiza uriya egaju sinigize ngo uburenganzira bwo kubara abagore mfite kandi ntabwo bikureba mu Rwanda mugira abagore barenze mu Rwanda ntabwo bemera ikora ikame ukunda nukuvuga ngo buretse ko nabyumvise byose ibyo nashaka kumenya maze iminsi ishaka kumenya ndabyumvise. None sera kwambwiye kutagiza hano kwa Serine ninde uri hano wahaje ute? Uyu Kamasa rero buri urebye Kamasa urebye nyine buriya Kamasa urebye ukuntu Kamasa ko takimara raporo ubundi ngo ntabona aho amasaha ageze iminsi ibiri yose kanzi ariko nanjye nyine birantunguye niwe nsanze aha ngaha twari turimo dusigana avuga ngo Serine buriro nanjye baravuze nyine ngo hari ibikoresho ngo ashaka ngo uko tugurisha wa mumotari ubwo se ntagiye kunsigara kandi nari ngiye kujya mu mujyi. Kamasa Serine mupanga iki? Nukuvuga Serine na Kamasa nukuvuga mbega meze nkaho mbafasha. Noneho nyuma yo kubafata nyine nanjye ubwo ahita mbwira ngo ibikoresho ngo nyine ngo twabibonera ngo umukiriya niba arya ngo numukiriya ngo umeze utekama. Narindi ese bura ntashobora kuduhenda kama. Nyine kama nda bagabo nkamwe muturuka mu rugo Imana uhaye uvuga abagabo muri rusange ntabwo twese ntago duteye nka Mayira nimba mu Imana jewe ibintu by'amanyanga y'abagabo b'abanyarwanda ibibazo bya mu ngo z'abanyarwanda n'abanyarwandakazi nge ntabwo mbirimo kabisa winantera icara ngewe nibagitaye icara nge mu bisigare mu bintu byanyu nimba mu Imana ndagi ariko abanyarwanda abagabo twese ntabwo turi babi ntabwo twese tureye indyarya kabisa nge nagiye mugumaye mu manyanga yanyu nge ntabwo nari ndimo nubwo nari mari kabisa Mayira kabisa wage wifasha nge ntabwo nageze naho ngaho ntabwo ibyo uvuga ntabwo nge byumva uwo motari ninge yaraje kureba ibyo kuvuga ngo kanigendere kabisa musigare mu byanyu Kongomani rero baraduteranyije kandi musa basi se muhamagara se avuga ko kwari ukubeshya. Sheri amafaranga navugaga ndi buguhe urebe mu cyumba bya 50 ujye kubigura za nkweto mbwira naho ubundi uriya ashobora kuduteranya dore n'ukuri ni impamo y'Imana ngwino ibintu turabivugana rwose ngwino
muvandimwe sindi so bite kado mbwira bite amakuru kuderuka kuma raporo ibyo guteka byihorere gihe cyagiye dukeneye kumenya igisubizo yes misiyo nagwaye operasiyo ziri gukorwa gute Mayira ibyo bigeze he yes yes bijya birimo biriyongera so numva neza ibyo kuvuga ngo Mayira ari ibintu atari gusiga inyuma urabizi neza uri umusirikare watojwe urabizi neza kandi unajua njia zetu ni kubwa kuliko mengi ya chandarua vuba cyane nyene ko operation irangira kandi mu ibanga Jesus excuse me let's go kumbona uri kwirukanka cyane Serine mbere ya Serine hano ni muri toilette waruzi neza ko no muri toilette nta muntu ujya winjiramo gutya umudamu mwiza nkawe wiyubashye akaza yiruka bingana kuri ukati ha kumwagiye mwiyubaha mbere na mbere before yuko mbaza Serine wakala yaje ugakoma soni niko shakubaza sikamara ufite agasuzuguro amadara hagarana tuvugana reka rero mbanza nkubwira sibyo n'ikindi gihe n'ujya uza mu ngo z'abantu ujya ubanza umenye ngo hano hari imbehe bimeze gute maze we ngo twarumbuyeho ntayida we umva naringiye rero niba ari kuri toilette wari ugiye Yano ujya kureba ahandi impamvu ntabwo ari muri wese okay umvise umugore ubundi nta kibazo ufite kora stress zawe n'ufunguzo rwanza no kuvamo so usanze ngiye rero niba uri umuzamu hano ngaho umuzamu gusa usibe ko hano hatuno twenda ikuremo ikintu cyo gufatwa uri umusirikare akaba umusivili rero sinzi impamvu uvuga ngo agomba kugufata ugomba kubikora mu ibanga neza nta wundi muntu ugomba kumenya kandi iminsi 3 gahunda ziba zagiye ku murongo Mayira ni mubi ukaba mubi kurushaho banza tumenye neza ikijya mbere ibindi tuzabivugana nyuma twamaje kumenya neza uwo muntu wundi Kamasa ninde bari gukorana bafite imigambi iki kintu bari guteganya kwangiza mu minsi iri imbere tu comprends